Turayarya. Nuko mbona yatinze. Oya, ninda ntabwo natinze. Nari nzi ko Komera. Icara hano tumva tujye abakire. Umushinga wawe unogeje. Abakire. Ntabwo ngiye, umushinga nawize, urumva? Nahise niga ku mushinga umwe wa danger. Uri kubona kino ari igiki? Si wazanye umushinga w'amajiri? Yarazanye umushinga w'amajiri. Nagiye nditonda, nditegeza, ndavuga ni urumva ubu ngubu tugiye kuvuga ngo asundi ariko ubuzima bumaze iminsi bunacanganye. Ubuzima buracanganye. Tugiye kujya kuri kaga y'igisumuzi, wa mukire, uriya mukire wandi ufite amazu menshi cyane, ugiye kumutuburira. Katuzi. Nta gatuza, ariko kuko kugiye gukubitamo ingofero. Nta n'undi n'amajiri. Nase azi ko nambara gutya kare. Tugiye kugenda twigize abenjeniyeri. Sasa amazina yacu tukayahindura Enjeniyeri Musa. Musa. Enjeniyeri Ubwo Musa. Nanjye nditwa Enjeniyeri Papi. Ubundi. Enjeniyeri Papi, Enjeniyeri Musa. Ubwo nzamwamara Enjeniyeri Papi. Yes, Musa. Noneho tujya kubabwira ko hano hazajya hagiye guca umuhanda w'iki, wa gari ya moshi. Agiye kuzi umuhanda wa gari ya moshi. Urahanda mu ntoki, nuze kumusuhuza, dore urampfumuje. Kubera enjeniyeri wewe baba bamenye gufata ikaramu. Niyo mpamvu se unjombye, man. Wiga mubwire wowe ikintu ugiye gukora, ukaba umuvugisha ijambo ute wandika. Niyo nawe nawanditse atagira ngo uraba uri kumutera ubwoba atavuga. Sikuri sérieux noneho. None Urumva? Uzavuga wigire umuntu wadaje, ufata uturinete utwegura wandika. Njye nyuzamo. Uretse ndaba ndi kumuhata Njye nyuzamo. amagambo. Narebe gutya mubwira ati we. Tubwire amazina yawe. Ubwo wigira gutya. None reka dusenga tube nk'abanjeniyeri, urumva? Ubu noneho tugiye gutangira, reka tubigutangirireho bo. Okay. Yiriwe. Mwiriwe. Ah, twebwe turi abakozi ba kampani ishinzwe iby'imibereho y'abaturage n'imihanda, n'imihanda kuyubaka. n'iby'amazu. Uri kumfasha se? Hoya. Okay. Ni njyewe ugiye kwifasha, sibyo? Oh. Ariko ubwo bise ukankosoramo. Okay, tuke tujye ubwo ni ku rugi. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Ninde? Mukomere. Twebwe uyu ni Musa, Enjeniyeri Musa, nanjye ndi Enjeniyeri Papi. Noneho nta muntu ugira izina rimwe ni ariko Papi ntacyo. Dushinzwe iby'imibereho myiza y'abaturage n'iby'imihanda no gukontorora nyine kugira ngo nimba tuhacishije imihanda amazu yabo atazagira gute, atazagwa. Noneho twararebye tubona iyi nzu yawe nayo iri mu mazu azasenywa, kuko hano hejuru, hano munsi mu butaka Birapimye, tugiye kuhacisha umuhanda wa nuza wa gari ya Byo moshi. Biragaragara ko Ibintu bipimye. turi kubabwira birapimye do. Ahubwo nibutsa agate twibagiwe metero se ntabwo tuyigira, ariko rujitire yo irabikora. Kubera dukora rojisitiri, turajya dukubita bya bibare bya x y x y, urumva? Umukire nitumwibonera ku maso turamutera ubwo ikintu turakora, turashaka ukuntu tumutera ubwoba, umva dufite ibibazo tumwake. Ahubwo reka Ayikaramu wowe tubikora n'ubwenge. Mbese turamwaka amafaranga gute sasa? Aramutse atubwiye ati: "Se ubwo nimuza kunsenyera muzampa amafaranga?" Nta kibazo. Wowe Nzahita turamubwira ati ko ariko dufite nuza, turamubwira ati Wasi inzu turahita yawe tugusiba. kuyisenya. Turahita tugusiba mu bazasenyerwa. Bazasenyerwa. Inzu tuhita tugatisha. Umuhanda tuwubyorogura ukuntu umere Inzu yawe isigara aho ngaho gutu umuhanda ni wowe. Uhita uba ku muhanda neza. Urahita uba ku muhanda umukire. Okay, reka tuzamuke turebe. Umutwe Tubikora n'ubwenge. Umutwe umwe wigira inama yo gusara. Mukomere, mukomere, mwiriwe neza. Boss. Amakuru yanyu? Twebwe turi abakozi ba engineering. Ni kampani twohereje engineering kugira ngo Abashinzwe ibintu by'imihanda. Ibintu by'imihanda n'imibereho y'abaturage, kugira ngo babeho ku muhanda bameze neza, banezerewe. Isi imihanda. Ntabwo wumvishe amakuru uzi ko hano hagiye guca umuhanda wa gari ya moshi? Gari ya moshi. Ayo makuru nigeze kuyumvaho ariko. Ayo rero. Umuhanda wa gari ya moshi ugiye kuhanyura. Byanogejwe se? Bagiye kuwuhanyuza koko? Byanogejwe, n'inzu zigomba gusenywa bazanzuye. Ubwo mwe yanjye itarimo. Nibyo bituzanye nyine. Nibyo bituzana se hano. Ahubwo si kwa Reka nze vuga ninze mbyumve neza, wasanga Cyara nta kibazo. Agatebe. Umuntu Mbwire. bita. Twari tugeze muri Ate se ubwo si umwe utuye ku Gateko hepfo? Uwo bita Florida rero yashyizwe mu mutuku hano, urimo urabibona. Aha, noneho hari n'undi ndi kubona bita, uretse ariko muri engineering, hari n'undi bita Speciose, uramuzi? Nawe ndumva atuye ruguru ku ntoki. Mukamazima ko uramuzi? Yego, nawe arimo. Uwo bita Alphonsine uramuzi? Yego. Uwo bita Gahigi se, Petero Gahigi? Uwo ni njyewe, nanjye ndimo. Oya, ntabwo ndazasenyerwa njyewe. Abo bose rero bari mu rutonde rw'abasasenyi. Abo rero nibo batuzanye. Oya. Petero Gahigi, hari n'undi bita Veneranda. Yego. Mukantwari. Yego. Umugabo bita Reponse, umugabo bita Ridefonse, umugabo bita uyu bita Alphonse. Yego. Na Korode, sinzi niba umuzi, n'uwo bita Bose. Dodosi. Hari n'undi bita Richard, n'undi bita Sharire na Nyandwi Axel, n'uyu nguyu bita Bonaventure, sinzi nimba urimo Abo uramumenya. bose nabumve. N'uyu bita Nyine Ndayishimiye. abo bose ni abazahabwa amafaranga. Noneho Petero Gahigi, dore ngaha hantu ari Oya. nawe rero. Nta by'amafaranga. Ntabwo ari ibyo guhabwa amafaranga, ahubwo Ahubwo ni ugusenyerwa ukareba aho wangarira. Ni 90,000 birimo biratangwa. Kwangara ntabwo ari Jya ukoresha Ikinyarwanda. Nukareba ahantu ki turimo nyine twaje. Ariko mwatwishyuye. 90,000 ni 90,000 nk'ibisanzwe. Njye Inzu nayemera. tukayisenya kuko Njye hano ntabwo uri kubona ni mu njye ntabwo nayemera. Ese nimba utemeza uzangana na leta? Erega hano hameze nko mu manegeka, kuko hacumbitse gutya do bigonganaho gutya uku nguku Oya, neza ntabwo kwinjira. nayemera 90. Ahubwo Ahubwo nayemera jyewe. Udafata 90,000, umuhanda uzacanga hari ibyo byari bituzanye, ahubwo twagira ngo Ubwo twebwe turi twari tuje kugira ngo musinye hano kuri Petero Gahigi. Ko wemere kuva mu byaha. Wemere kuva mu nzu yawe. Oya. 90,000 ugomba kubyemera kuko ntabwo Uzangana na leta, nubyanga izaza igukuremo. Ubundi ugomba guhangana na leta, ugomba kuvamo. None kuko mwaje kubaka ahantu nyine mutabasha gutekereza, ntabwo hano hantu hari umuhanda wa gari ya moshi, birapimwe. Ese ntabwo mukeneye iterambere mu gihugu cyacu? Kuri burase twahubatse bitanditse ko tugomba kuba tu Icyo gihe hari mu miturire. Icyo gihe hari mu Kuko miturire. uko iterambere Ese rigenda ubu ryihuta, niko bigenda bigira gute? Ubwo rero ubwo iterambere rigenda rihinduka rigahindukirana n'ibyacu, mugomba kutwishyura amafaranga. Ahubwo hari ikintu twakubwira bari kumwe. Wenda Urabona? Tekerezeho. Jya umanura. Reka tumanure. Kugira tukubwire utavuga ngo Cyangwa muri abatekamitwe. Oya, twebwe tukaba turi kukwereka do. Reka tu Iyi ngiyi urumva si FCM SKK de dolari 1 siri kubona ibi ngibi, uwakubwira ngo ubisome ako ntabwo agiye kukwita injiji. Mbese si bigaragara ko Se ntabwo uri kubibona iki? Si Ubwo kashe turi y'inzu. abakozi Si ba kashe ya leta. leta. Ahubwo hari ikintu twebwe twumvaga bishoboka, ukuntu abantu ejo bundi hari umuturage watuguriye, impamvu nahere kuri Florida, numvisha umuzi buriya Florida nawo umuhanda wari wanditswe ko ugomba gucara ku irembo, ariko arangije sinabwo byumva nk'umuntu mukuru yiguriye agakaramu umuhanda turawuha. Ese ndabagurira ikaramu kandi muyifite? Agakaramu agafanta ko Nawe uzawugira uzawubona. Mbese ku buryo nabagurira fanta, noneho mufite ukuntu mwabigoronzora bikaba Inzu yawe Umusore ukaguma butuye hano. fanta. Tubare wenda inzu yawe ni iyi ngiyi, uri kubona kino kirangantego, urumva umuhanda hari ukuntu twawuzana gutya tukawucisha hano. Urabona ko inzu yawe isigaye hehe? Hano gari ya moshi ikazaca hariya, inzu yawe igahama hano, tukazafata bariya kuko None se ibyo ntabwo byitwa ruswa? Ruswa twe Twe turi ruswa. turi batatu hano, mbese ninde wundi wabyumva? Twebwe tuzagenda ku Ko drone zifata amakuru, ubwo drone yafata amakuru. Ubu drone irenze twebwe, irenze ubwenge bwacu. Dore twebwe ukuntu bizagenda, kuko turi abakozi ba leta, tuzajya kuri mashini tugusibemo umuhanda wawe, tuzawukatisha. Tuzaca hariya imbere, hariya hariya uri rwose, reba urabona kuri kiriya zuba, kiriya kizuba zuba hariya niho None se uzaca. ubu ko murantunguye rero, muzagaruka nta mafaranga? Oya, ntabwo bavuze fanta cyangwa nimba nta mafaranga ushaka kuduha mu gitondo. Vraiment. Zana telefone duhamagare mu gitondo ba bakozi b'Abashinwa baze banahere hano ngaho, nubwo bari kuzahera kuri uriya muhanda wundi. Zana amatelefone. Oya, ntacyo wenda. Nari mfite makeya yabaha, ntacyo. Yazane. Noneho Wowe. wenda Uduhaye ayo ufite, uduhaye ayo ufite. Nose ubundi iyo unabikora kare. Ubundi byari byo byiza. Wowe iyo Ibyo ubikora nibyo byiza, nibyo tuba dushaka ibyo. Ese koko? Ibyo nibyo byiza rwose, ibyo tuba dushaka. Ariko muzabikora neza ku buryo Yewe, mu gitondo cya Mu kare. gitondo do. Uraje urebe. Iyo fanta bari njye uyihereje. Okay. Hanyuma ubwo muzabinkurikirane. Noneho sawa, reka tugere kuri ruru. Wowe tugiye Tugiye kureba Alphonse. Yego. Yego. Ubwo mutange raporo neza ubwo. Wowe reka nkubwire, ahubwo Nizeye ko bizacamo neza. Ahubwo dusinyire hano. Dusinyira hano uze. Oya se. Nyine Wowe kugira ngo urasinya. tutakwibagirwa, kuko dufite abantu benshi cyane tugiye kunyuramo. Aba bose se bano tugeze tubakwereka ibyo twakwereka? Wowe dusinyire, sinya. Sinyatire, dore sinya hano kuri izina ryawe. Oya, sinya hano kugira ngo byitwe ko byaciyemo sawa. Okay. We ubwo gahigi ntabwo si twahamagaye wa mukozi wo kuri mashini agakuramo gahigi? Oya, tugiye. Turaza nidutaha. Tuze kubyikora. Namwe muzabyibagirwa Reka rwose. Uwo mukozi nawe utuze rwose. tubimubwiye azanadukeneye. Oya, njye nzakora akandi gafanta. Iyi, ariko batasenye. Mu gitondo. Inzu yawe dore ngiyi. Si turi kuyibona, ahubwo dushobora gutuma banayubaka neza. Munyamuna mubingiremo. Ubwo wowe- Turabikugiramo, simbona uduhaye. Twebwe ntabwo tujya tugira rwose. Wowe nta kibazo. 60. Mu gitondo cya kare ibintu biraba byaciyemo, byagiye ku murongo. Ni ukuri mubinkurikirane kabisa. Kandi murakoze, murakoze. Sawa, ushaka gukomeza Akose gahunda mumpe zawe. nimero zanyu nahise ubwo ngo. Nimero, ariko se telefone ujya gusinya nayisize, telefone nayisize, nagiye guhamagara. Samujyana nta telefone. Ariko nawe ubundi. Ariko Bane mwagize ngo. Oya, nta kibazo. Yewe, nayo ndi kwizera. Oya, nta ribi. Ariko Nomero. Duhe iyawe, turaza kuguhamagarira, duhe iyawe. Oya, andika hano kuri registre inyuma. Oya, gusa baba bayireba. Okay. Afisa ayirebye akayigwaho, umeze ari we dukorana kandi. Ariko nabishyira hano. Yandike hano. Twaza no Yandike. kubifata. Yandike hano. Okay. We turaza ko kwihamagarira. Si ibyo se? Vraiment birakemutse. Ariko nizeye ko muri bumpamagare tukavuga. Umva, utwizere, banyita Papi. Ah, uyu nguyu Njye bamwita banyita Enjeniyeri Musa. Engineer. Enjeniyeri Papi. Papi Musa. Niyo waza muri RGB uko bati Papi na Musa nashaka. Hari abandi bantu tugiye gukorera hariya hepfo, reka. Reka tujye kureba Alphonse. Reka tugende. Sawa. Sawa. Oya, nta ribi. Uvuge neza. Murakoze cyane. Ya. Ubu ntabwo bantuburiye koko abantu ba, ariko reka mbyisi Musa se, amazina yabo sinayamenye, Musa na Papi, kanze kujya kuyandika ahubwo hakumenya abantu ha. Reka we nuko utabizi ese kuri kubatsi. Gahigi, ubonye ko ari ikibwa? Ni ikigo mbega. Umuntu tudasigaye nimero, uri umutwe waryo. Zisibe, zirimaho, zisibe neza rwose. Reka, ariko ubwenge, ubundi ubwenge tubukura tubahe, dutekereze kuri bwa ubwenge tubukura. Ntabwo sinabona ukuntu urumva twajya kwa rero. Mbere yo kuvuga ibyo- Oya, oya. uretse do Mbere yo kuvuga nyine ibyo- uretse nkubwire, ubwo ndabizi urimo urarota amafaranga kandi nanjye yagezemo. Do urebe ukuntu uriya mugabo ari ikibwa, namubeshye, numva ndamubwira ngo do ngo hano ngo harimo amazina y'ishaka. Ikigo cya kindi. Umva, kimwe kiri hanyuma y'ibindi. Reka nkubwire. Noneho reka tuze guhura nimugoroba. Nkubwire. Njyewe turagabanya paso. Asuse, uzi baduhaye angahe? Baduhaye 50. 50 wowe bayago. Nimba bataduhaye 50, baduhaye mirongo Si itandatu. Ukukubeshya, baduhaye ibihumbi byo 200, uretse Yanjye. Yaba yahise wayakoreye. Nagahigi yayabaze ndeba nubwo nataza yayo. Kandi dore deal twayikoze neza, ubu nibyo tugiye gupfa, ubu tugiye gushwana. None utama amafaranga yanjye vraiment. Amafaranga yabo ya, ariko ubundi njye buriya hari ibintu Oya. njya mvuga, urumva? Ubundi reka. Ubundi ibyo bikaruvate wahaye kwiyambika niko kabi, urumva kumfata gutyo se nanjye ndagufata ariko. Amafaranga. Ikisa amafaranga yawe. Njye rero nkubwire mazi, ndaguha inote y'1000. Njye nakoze. Ndaguha 1000. Registre Wakoze ni iki se? Wakoze? Registre ni iyanjye, ikaramu ni iyanjye. Sinjye waje ubizanye. Kuba ari ibyawe ntabwo biguha uburenganzira bwo kuba ari jye waje ubizanye, man, urumva njyewe ntabwo. Nanjye urama yanjye. Ariko ubundi man, njye tubanze. Njye ndaza kubibwira Gahigi. Njye man, ubundi njyewe twanashoka, urumva? Njye ndaza kubibwira Gahigi, ndaza kubibwira Gahigi.